Ba nyir'isengero basabwe kugira ibyo bavugurura, barabivugurura, bashyiramo amafaranga, nabyo bigiye gusaza zitaratahwa. Iyo bibagewe nta nsengero nafungura n'imwe. N'ibyo dukora tubikora nyine byose kugira ngo abantu nayo insengero babe muri development. Muri ibi byose twavugaga by'izi ntambara ziri ku isi na survival y'igihugu, insengero zifitemo uruhare iki? Nazo ziratanga akazi se? They are just cheating. Abenshi they are just cheating. Ariko muba hehe mwebwe? Njyewe ibyo mbona ko ari abantu huzuyemo ububandi gusa. Kurwana n'ababandi bari mu churches nabyo nta mpuhwe mbifitiye na busa rwose. Ariko mwebwe abakoroni barabarindagije, namwe murarindagira. Ubu ibintu twirirwe tuganira, ibintu bya church, insengero, wagiye mujye guhinga, mworore, mujye mu gusenga. Nushaka usengere kuri telefone. Yes. Ibyo churches ubu aho byaturutse ntuhazi. Churches ziri ahantu hose ziri, eh? Ahubwo ndetse buriya ni uko dushaka gushyira ibintu mu kuri, ntitudashaka guhutaza abantu, tugira kwigisha naho hafunzwe nke.